nta kindi tugiye kuvuga ni Rayon Sports itavangiye Murera isaro ry'i Nyanza ikipe y'Imana. Bakunda Rayon, bakunda Rayon nayika bakunda nanana mukino ushimisha n'ubundi wafana yafana Rayon dukunda Rayon. Babandi bajye bahindura akaba ngo twanga Rayon yambuye Gomez, twanga Rayon yambuye Raoul. We Rujugiro, kipe y'Imana Rayon Sports ntukayivugeho. Ibindi ariko nugera kuri Rayon berereke Murera. Reka manze mabwire ko ngiye kwabwira ibintu bine. Ndababwira kuri Mediane ya mbere izaba iri mu zikomeye mu gihugu. Nabonye abantu ari kuvuga Mediane ya polisi ngo Mediane ngo irimo umusore ngo yitwa Henry ngo ukina u Burundi ngo ikaba mu Abedi ngo ikaba na Muhajiri ngo izaba ikomeye. Abandi nabonye bavuga Mediane ya APR ngo APR irazana gatandatu wa kasa mutwe ngo araza ko afite Ruboneka ngo irazana n'icumi wa kasa mutwe. Turababona ntibaraza, tuzabimenya. Ariko ba Rayon bo barahari barazwe. Mediane ya Rayon ubu ngubu byibura batatu nabaguha nibyo ngiye gukora, nkakugana n'abasimbura batatu ikomeye y'urukwi y'ishanyarazi. Murera, ndava muri Mediane ya Rayon Sports ndikoza gatoya k'umukinnyi rutahizamu ukina satira aca ku ruhande abo itaba winga Rayon Sports igiye kumanura. Ndagaruka gato kuri Rokito Mazade defanseri ya Rayon Sports ishaka kumena mu defanseri w'umunyarwanda ukomeye umwe muri babiri ndi bugarukeho. Aho saha gatatu Rayon Sports ngo icyo bita ice on the cake rutahizamu wakasa mutwe ngo agomba kwatakira Murera na hantu hane ndahita nsoza. Rayon Sports ngiye guhera inyuma nza imbere. Umukinnyi witwa Usengimana Faustin amaze umwaka hafi yaravuye muri Iraq ari mu Rwanda. N'ubushize match zabereye ku Mumena zitwa Agaciro Pre-Season Tournament twari twicaranye hagati yanjye nawe hacagamo umugabo umwe umutaramo w'inshuti yacu twembi witwa Amoro. Ubwo abanyamupira bo baba bamuzi n'abakinnyi b'umupira ariko n'inshuti y'abakinnyi cyane agendana nabo abashakira amamodoka yo gukodesha amatelefone bike agira ibintu nyine akora mu mujyi ku buryo abafasha. Amoro rero twari twicaranye na Faustin amazungu akurenga mu Rwanda. Faustin umuritwa Manzi Thierry bakunda kwita gasaza wakiniye Rayon APR ukinana n'Amavubi ukina muri Libya ari kumukonekitinga n'amakipe yo muri Libya ku buryo ajo Faustin yaryohewe cyane n'uburyo Manzi ari kubakonekitinga ku buryo Faustin ashobora kujya gukina muri shampiyona ya Libya ku buryo Faustin yari ari muri process zo gushaka ibyangombwa bimwerekeza Libya. Ariko rero iravuga ngo bidakunze ko ajya muri Libya Faustin yagasinyiye Murera akaza gakina n'umuntu witwa Mitima Isaac. Nguyu mukinnyi wa mbere Rayon Sports iri mu biganiro nawe yifuza gusinyisha yitwa Faustin Usengimana. Mu gihe ariko dosiye ya Libya yakwanga icyo gisobanuke. Kuri Murera ndakubita mbangura ndihuta cyane. Hanyuma umukinnyi witwa Emery Bayisenge ubwanjye naramwandikiye kuri WhatsApp ni inshuti yanjye. Emery ni nka murumuna wanjye. Emery rwose ni umuntu turi connecte cyane. Emery ni umuntu uza mu Rwanda ndi mu bantu ba mbere ahamagara turavugana turandikirana. Emery ni umuntu tujyana mu mamatche muri arena. Emery ni umuntu uza kansanga Kigali University tukarebana umupira. Emera makuru sinayabura pe. Emery ni umuntu uza kumfata n'imodoka tukajyana mu bitaramo tugatembera. Ni inshuti yanjye ni nka petit frere ni nako mwita rwose abaserereza kutararongora ererere ibintu nk'ibyo. Emery akina muri Gor Mahia
nabonye inkuru ngo Emery agiye kujya ngo reyo ngo yamuvugishije ndavuga Emery ko yaherukaga mu Rwanda ejo bundi nta n'ibyumweru bitatu bishize Emery yari ari hano kuri finale ya Champions League ejo bundi ku itariki ya mbere kuwa gatandatu ntabwo se Emery ko yari ari hano twari turi kumwe muri Kigali Universe ko atambwiye naramwandikiye aramwambwira ati bro sinaguhisha ntabwo reyo yamvugishije pe namuntu navugana nawe yari yasubiye Kenya gusoza match za shampiyona banatwaye atariko ndashoje sezon hatigiye kugaruka mu Rwanda mu kwa gatandatu hatubwo bazambwira niba harabanshaka nyine nzabyumva numbe interest yabo ndebe ibyo bamana ibyo bamproposa ubwo wenda bashobora kuba baranekereje bataramvugisha yamakaneye ko bataramvugisha pe agiye kugaruka ubwo nukureba niba bazamuvugisha cyangwa batazamuvugisha nagiye mubona cyane agaruka mu itangazamakuru ngo Emery ngo agiye kujya muri Lyon Sport birashoboka ariko kugeza ubu amakuru mpagaze ijana ku ijana ntabwo aravugana n'umuntu n'umwe muri Lyon Sport ikindi muri Gor Mahia yabayeho neza batozwaga n'umutoza umukunda muramuzi umutoza wadutoje muri cyane y'abantu 16 Jonathan McKinstry yakunze Emery baranakoranye muri Bangladesh baranakoranye no mu Gor Mahia aramukunda cyane muri Gor rero ni umukinnyi ubanzamo mpira wa Kenya yego ntuteye imbere bikabije ku buryo za Gor Mahia na za Rayon nta difference nini nibyo amafaranga ibyo amuha muri Kenya na Rayon Sport yikamase yabimuha basha imuhaye nka miliyoni y'umushahara n'amafaranga arukiritoma meza nka miliyoni 15 ku myaka ibiri yemera shaka kuyasinyira ari mu Rwanda yasinyira rwose nyo nkurikije uko mbibona abayashoje muri Gor Mahia birumvikana bano bakinnyi niyo bari hanze ntibanagora n'ibintu byinshi ariko bari mu Rwanda nyine ubuzima bwabo kuko ari iwabo baranatura nyine abanishimye abayeho n'ahantu amenyere hariya aha babyigihe gitoya ya koze tunapanga rwose ko ninjye mu kwa munana ariyo nzamusura ubwo abareyo nshobora no kumuzana ntari yo twamusurira Inyarugenge niwe wanyihakaniye ubwe ambwira ko bidahari omborenga fiti na kuri iki gicamunsi ubu ndi kuri kodinga ni ku isaha 8:47 z'ijoro ariko twageze ku munsi wo kwa kabiri uyu munsi rero wakeye ku wa mbere mu masaha 8:09 yarari polisi yarari Kacyiru kuri polisi yabonanye na SG wa polisi umudamu babonanye n'umupolisi kazi w'umumama niba ari umupolisi n'atari umupolisi ariko ni umumama babonanye likely Omborenga ashobora gusinya muri polisi kuruta muri reyo keretse bihindutse bivuga ko Omborenga diru yari afite mu karere ishobora kuba yarapfuye yarabaye off akaba agiye gusinya mu Rwanda ariko reyo ishobora kubura Omborenga itarebye neza hari igihe bayitera agapapu kuri Omborenga transfer yose aka kantu mu gafate transfer yose itari yarangira nta muntu yakana never rule anything muri transfer atarasinya muri polisi yanasinyira reyo yanajya no hanze ariko amahirwe byerekeza ibiri imminent sha interest nyinshi ziri kugana muri polisi ikintu ngo gitera ubwoba Omborenga aravuga ngo ndajya muri reyo nkinane nande kuko arakubwira ngo nureba polisi nubwo abantu bayindenga ngo murare ngo imbaraga ngo abantu ngo ari ku polisi idakomeye ku polisi irakomeye nawe umva polisi ifite umuzamu w'ikipe y'igihugu y'u Burundi Onesime polisi yaguze umudefanseri yakuye muri Ghana mwiza wazwe na Emifaya polisi ifite nimero 6 usimbura muri ekipe nasionali y'Abarundi witwa Henry polisi ku 8 izafite umuntu witwa Abedi polisi ku 10 ifite Muhajiri
polisi ku ruhande izaba ifite Ojera. Ku rundi ruhande polisi izaba ifite umuntu yitwa Richard bazombwa kirongozi. Ura mutipe muri Kiyovu mu Burundi. Polisi kuri attaque izaba ifite umuntu yitwa Ani Elijah. Ani yagiye muri test mu ikipe yo mu Bubiligi yashorerwa aramutse yitsinze bamugurisha ubwo polisi yahita igura undi rutayizamu unarenze Ani Elijah kwa yabibonye amafaranga menshi ariko adatsinze test akagaruka Ani Elijah niwe wakwatakira polisi ngambwira ekipi ifite Henry kuri gatandatu Abedi ku munani Majuri ku icumi Ojera ku ruhande Kirongozi ku rundi Ani Elijah yataka ifite umuzamu nka Onezi ifite umudefanseri mwiza w'umunyagana ifite n'undi munyamahanga w'umudefanseri igiye kuzana ifite umurenga kuri kabiri ubwo haba basigaye kuri gatatu no mu kintu cyahaye kandi yaguze Kristi kuri gatatu ngabambwira Onezime mu izamu umurenga kuri kabiri Kristi kuri gatatu abanyamahanga bari muri center back kuri gatandatu umuntu witwa Henry Abedi ku munani muhajiri ku icumi Ojera uruhande Kirongozi urundi Ani Elijah atahe izamu aho ni mu mikino nyafurika no muri shampiyona abanyarwanda batatu bakenewe irabafite kuko yafite umurenga kabiri Christian kuri gatatu na muhajiri ku icumi igahita yarenyamo abanyamahanga umunani dada dek ni ugutega umutwe igahita umena ni nka bya bindi Imana yavuze ati wanzokawe nuramukuteza umutwe umwana w'umuntu azawujanjagura ikipe yose zitambika polisi ngo bazajya bayikubita ewan ngo bahite bayisatura ewan ngo ni ukugushyiramo icyo bita ubusatirizi ngo bufite ibyo bita amugi aha naha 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 none ntagarabi nane ni ugukebesha impande zose ni ugukebesha uruhande rwa Christian azamukura uruhande amanukana na Kirongozi bagahita bakebesha urundi ruhande rwa Mborenga na Ojera bagahita baguhanyiriza muri Ani Elijah inyuma ye hari umuntu witwa Mahaji ni ugukeba gutya ibice byose ni ugukeba ni ugupfa nta guhagarara uwitwa Mborenga arakubwira ati ngenda mubuka muri polisi like rashobora kujyayo iyo dosiye ndayishoje muri rehe Murera itajya yiburira Murera ndi muri dosiye ya Murera Murera ikipe y'Imana gatandatu majari wa ngo iwari Burundi ari kuvuga ati ndagera mu myitozo ya Rayo kare cyane ati nibavuga ko ari 15 z'ukwa karindwi itangira ati 14 ndaba ndi mu Rwanda ndyamye nduhuka ndabyukira mu nzove ndahagera mbere y'abandi yarivuje asigaje umwaka umwe muri Rayo arashaka kukina neza kuko ni uwanyuma kugira ngo abone kontra yindi muri Rayo cyangwa abone indi kipe imugura mu Rwanda yakaniye mubanze mwishimire ko umukinnyi wanyu majari wa azaba hari iyi sezo nimwamaze kumva ko mvuye muri defense ni je Mediane majari wa hari gatandatu ya mbere ya sezo ishize mu Rwanda umunani muhire Kevin amakuru meruka mu gitondo cyakarekara ariko cyo ku munsi wo kwa mbere leo hari amazi gutangwa miliyoni 6 sorry miliyoni 7,600,000 ku kanyenyeri ariko Fan Club za Rayon ntiziratanga kandi Fan Club ubwazo ubushize zatanze miliyoni 21 ni Fan Club zirenga 40 kwa zageza rero miliyoni 20 mbare Fan Club imwe 5,500 urumva ko Fan Club 40 buri yose tanze 5,500 zageza miliyoni 20 miliyoni 20 zivuye muri Fan Club tubaze ku kanyenyeri naho wenda niba amaze kuboneka 7,600 kandi yacemo icyumweru kimwe akanyenyeri karakomeza kugenda gasunikwa Kevewe nta hazajya ku kanyenyeri naho rera ko gati naho tubakeneye izindi 20 kandi zaboneka ati nizihuza ziraba zibaye 40 nta gisibya Kevewe ntimuhangayike n'umwana w'ikipe azasinya majari wa gatandatu nakubwiye ngo Mediane arizaba ari ya mbere Keve ku munani ugiye kumbwira ati 10 ninde rero yamaze kurira indege aza mu Rwanda yategewe by'igitaraganya agomba kubanza kuza akagera mu Rwanda bakavugana ari Nyarugenge mbibutsa ko nubwo Burundi n'u Rwanda umupaka ku butaka ufunze nyine bihugu Burundi bwafunze abanyarwanda donc batava mu Rwanda ngo bajye Burundi
ariko Rwanda rwo nta kibazo. Rwanda ya buriya ibintu by'indege nta muntu ugipfa gufungira undi. Buriya ibintu byo gufunga indege byo ni dosiye ibikomeye bikabije cyane. Bizamo ibigo bishinzwe ubwikorezi bwo mu kirere bwitwa bya ibigo byitwa za IATA, ibi ni ibigo mpuzamahanga. Kugira ngo igihugu cyangire ikindi barakoranye amasezerano ku bintu bijyanye n'indege biba bigoye. Rwanda iracyagiye Burundi. Nta kibazo. Nta kibazo rwose. Ijya ikanavayo. Majari wa Kevin. Umusore wategewe nta wundi akaba yitwa Maestro Rukundo Abdraman bita Paplay. Barundi barakabya cyane. Harabibaza ngo iyo Paplay ngo ni iki? Ni pa ya papa, iyi ni pa ya papa na play yo gukina. Bagahita bavuga ngo ni Paplay. Rukundo Abdraman Paplay Maestro yari yambaye nimero 10 mu ikipe y'Amagaju atera amakufura ya kasa mutwe n'izina byamenyekanye mu Rwanda. It's a league proven, he's a league proven player, umu playmaker mwiza vraiment, ni uzaba ari gukina 10 rya ryo. Faustin Mugenzi yauzambwira ati umuntu witwa Rukundo arashaka murera kurusha ikintu cyose. Majari wa Kevin Rukundo abo Rukundo nibarije mu Magaju bambwiye ko bazanye miliyoni 20 ngo ngize bashaka guha Muhajiri ngo ntaribi ngo bamubaha. Bazanye miliyoni 20 turamubaha kuko asigaje umwaka umwe mu ikipe y'Amagaju. Amagaju aravuga ati nibadukubite miliyoni 20 dutwaremo 12 tumukabukira 8 amere neza. Umukinnyi akavuga toya ati mama ya 20 ati twatwara 10 njye na agent wanjye namwe mugatwara 10 ibyo bazabyiganirira ariko bose baremera ko miliyoni 20 yakora deal. Ubwo rero nizishake ku myaka 2 isinyishe playmaker ikizwi yategewe indege agomba kuza by'igitaraganya. Bari bagize ubwoba ko babateraga papa kubera ko ari amakipe muri Tanzania yaratangiye kumutekereza. Abatoza benshi b'Abarundi batoje muri Tanzania Pamasudi baba bariyo barabizi ko etsene ndayiragije yatojeyo bashaka kumusaba umukinnyi rero kandi kuko Abarundi baba badahenze akamurangira nyine ikipe ya TZ. Niyo mpamvu rishaka kwaza kugira ngo amusinyishe hakiri kare. Ibintu birakomeye i Nyarugenge. Umuhungu nuko gahunda iteye. Nakubwiye ko mubwira abakinnyi 6 muri Mediane ko izafite 2 ku mwanya. Majari wa Sef azaba ari iruhande rwe nk'umusimbura we. Sef ntahenze ni miliyoni 10. Lyon Sport irimo ibiganiro na Sef irafinaliza ibintu bye mu kwezi kwa 7 bizaba byatunganye. Cyane ko nta yindi kipe ibaguye. Umunani Kevin Muhire azajya simburwa n'umugabo w'umunyamahanga witwa Richard uriya musore bakuye mu ikipe ya Muhazi United. Deo yamaze kumugura aramutangaje. Ni umukongomani ariko nawe abakongomani bavuka hano za Uvira bagenda bakambuka Nitanganyika. Right? Siyo bambukara. Nitanganyika ni Rusizi iyo bagiye Burundi. Ni Rusizi. Yego. Buriya Rusizi iragenda ikava muri Kongo ahantu bita mu Gitoga. Ubwo iyo nkubwiye Gitoga ni karitsiye. Ngo njye karitsiye njye nakuyemo yari iraha. Aho bita mu Bibangwa ugahita ucamo ku ruzi rwa Rusizi ugahita ugera aho bita mu Gitoga. Ituka imanuka ikazagera ahantu hita Uvira. Aho hantu hitwa Uvira niho bambuka bazayirwa bakambuka urwo ruzi bagahita bagera i Bujumbura. Niba ariyo cyangwa Ritanganyika simbizi icyo bambuka ariko ni muri ibyo mushakirama. Ubizi yatwandikire muri comments. Igihari na babara abazayirwa uyu rushari ni umuzayirwa uyu bakuye muri Muhazi ariko nyine afite ubwene igihugu bw'u Burundi. Rukundo rero Rukundo wasinya utasinya murere ifite umwana ugomba kuva muri Mali n'umukinnyi playmaker ni muto araje n'umukinnyi wakinnye ngo muri Under 23 uyu mukinnyi no muwinga
agar umu playmaker no mu winga wahubwa Duramano zakina nka playmaker uyu no mu winga uyu mwana ugomba kuva muri West Africa wo mu winga ukina ku ruhande nka Semababa ngo agomba ko afite kuwari iyindi kuwari ya Rayon Sports igomba kuba ifite akasa mutwe icyago ewan umuntu uzateza danje kabisa wundi bagomba gukora iyo bwabaga mukamusinyisha vuba muhire Kevin eh burya uko bari kwipanga Mediane na Wings zabo wumva ikintu bari kwipanga bari kuvuga ngo reka dufate umuntu witwa Majariwa akine gatandatu dufata umuntu witwa Rishari cyangwa Safe umwakine imbere ya Majariwa hanyuma icumi twashyire Rukundo pa play ati dufate uyu muwinga w'umunyamara ugomba kuza muri iki cyumweru afata uruhande rumwe umunyamari winga urundi twahengeke Kevin muhire ariko urumva ko Kevin yengetse ku ruhande niyo mpamvu navuze ngo Mediane yari izabikomeye izajya birimo abakinnyi hafi bane Majariwa Sefu cyangwa Rishari umwe muri abo Rukundo Abdurrahman eke papre na Kevin uzaba yengetse ku ruhande ariko agaruka mu hagati ngiyo Mediane izaba irimo abasore batatu ariko na Kevin uzaba igaruka kwafasha babi bane bagira umuwinga w'umunyamari ngo numwataka wakasa mutwe Rayon Sports igomba kuzana striker wa undi ucishundura Rayon Sports bizagwa mwataka uhagaze agaciro byibura k'ibihumbi 50 by'amadolari ngo nibwo bwa mbere rizabiguza mu kinyo henze Rayon ngo yiteguye gufata amafaranga izahabwa na Tap and Go ngo ikayashora kuri nimero 91 Rera bati aperi gure pe igura bijana igura biryitana imanure abanya Senegal imanure abanyamari zana abayivuariye izana abanyazambi atari kumwataka tuzaza ngo barimo baramuhiga haskora buriya baravanga miliyoni 68 za tapandugo uko zakabaye ngo zizashorwa kuri rutayizamu umwe wenyine rera avuga ngo twihembera make miliyoni imwe n'igice ati turamushaka tuhemba bitatu by'amadolari bitatu ni hafi miliyoni enye z'amanyarwanda kuri reyo nako bitagize rera bwo ngo turahemba umwataka kuburyo abangaba ba mediate niba mugezeho baro gusa ni umuhinga w'umunyamari azajya itarangira aperi akebere hano arambike hasi aperi rebe ivuga ati miliyari twashoye muri transferi ipfuye ubusa None abare barakubwira bati aho tugirira amahirwe ati nuko baguraga baboko ngo dufite Bokota ati Bokota twamuguyigoma bajye gukura abantu zahe ati tukayigarika ati rero isaru ry'inyanza ati n'ubundi ya peri iri mu mazi abiri ariko mu bigaragara shande ke kwabesha bare yo fiti zanjye amazi nakiri yayandi twakomerewe yamukandagira hari yubatse yamukandagira yari yubatse binjana ku gutanga ubutumwa bagana Jean Fidèle ndagukunda njye sinjya mpisha ibintu nemera ko ibintu by'umupira hari ibyo udasobanukiwe byibura waragerageje uyu mwaka uzanamo Kayiranga Jean Baptiste nemera cyane maximum respect kabisa umugabo wubatse inoreyo ya ba Kevin inoreyo ya ba Jabe inoreyo ya ba Manzi irewe mu matsinda niwe yubaki Kayiranga atazagira uko bacye no kuraga abana mu isonga ku bwa gacini yaramuhaye niyo nuza kumufasha kubaka uzanamo na Migambi nawe ndamwemera Migambi niwe wabonye Bokota ndagukunda ko uri n'umugabo uri serie pe nge niyo tuganira na Jean Fidèle gacye tuganira narabimubwiye
ntekereza ko n'abamuhaye kuyobora Rayon icyo barebye cyane seriousness ni umugabo nyine utakunda amanyanga utavugira nkunda donc personnalité nk'umugabo nk'umuntu nifura kwa ni umugabo nyine w'ijambo cyo muvuganye n'icyo akora cyo yakubwiye n'icyo akora ni umugabo w'ijambo ariko ngufite ubutumwa bw'urucantege nubwo umupira 11 kuri 11 bakina umuntu agashaka umutoza ekipe wenda yahenze si itsinda gusa ariko levo apel igiye kuguraho na kalite igiye kugura biragusaba gutuza kuri iri soko amafaranga uri bubone uko angana kose abo muri bufatanye bose mube abantu b'abahanga cyane mu gushaka kalite apana gushaka kantite mube abahanga cyane mu gushaka kalite apana gushaka kantite nushaka ugure abakinnyi batatu cyangwa bane ariko nugura uhamenye mu cyico uguruguze kumwe abagufite Luvumbu uyu Bokota twavuze wanyuze muri Reyo uko Ojera yari ameze ushaka barenza amazi ntabwo akiri yayandi ntabwo uzakina na Picu umenyere shampiyona y'u Rwanda ntabwo uzakina na Barafinda gusa ntabwo uzakina na Yunusu apera abakinnyi ngiye kumanura ni ishyano ni ibibazo ni imiriro na amabandi ni mafia ni ibikoko ni ibindi bintu iramanura intwari Nyarugenge zikeba zi nakasa mutwe ni ibibazo ni inkubazi shuti yanjye Rubeninga uri murumuna wanjye ndagukunda urabizi twarakoranye kuri Radio One ufite ibintu wamfashije pe nanjye mfite ibyo nagufashije n'ubu turacyafatanye turanaganira nubwo nyima amakuru yo muri Rayon Sport ariko nabyo ndabyumva ni akazi si nkurenga wendo mbwira duke ariko ntumbwira byinshi ariko ntabizi muri kwishansiye mu Rwanda nyine ntagwisha amakuru ibyo ndabikubahiranda nabyo ariko ngabo nshuti yanjye abantu bitwa bajangwani uriya mwana waturutse muri Tanzania uzavugira APR ahantu uzamucikira ntantu uzacikira ba Tony bizagorana sinakifuje kubona harimo diferanse nini ariko ni mutitonda bizabagora muri Reyo iyi sezo pe Rokritoma ni mutitonda ngo mushake kalite abakinnyi nibashake be batatu navuze ngo nibashake be batatu uvuga ngo ndanakubwira imyanya njya buri izamu sindifite icyo kadime ndi aye ntabwo ari umuswa nutagura n'uriya muzahirwa cyangwa ukanamugura kadime si umuswa njye ndayikubwira ngabo na fande retired namenye abantu baragutuka ngo wishe ikipe ndabizi hari ibintu uba waragejeje gukora ukabikiriza udufaranga ngo reka ikipe yamera neza igahemba ukagerageza kwa mwiza muri biro kuzuza nyine inshingano zo muri office ukiga ama projet ukagerageza nabizi uravunika pe ariko none uyu mwaka ahantu bitwa bakanyabugabo sinzi ko muzabashobora